Yesu ashimwe, mbahaye ikaze inshuti bavandimwe muri bino byigisho tugiye gutangira byitwa inama y'agakiza mu ishuri abakuru 24. Ni ibyigisho byiza cyane, ni ibyigisho mbararikira kugira ngo mubitangire kandi muzabisoze, kuko inama y'agakiza yose tugiye kuzayiga twifashishije ingingo y'abakuru 24 baboneka muri Bibiliya yose, ariko nyirizina mu gitabo cy'ibyahishuwe. Tugiye kuzareba abakuru 24, Yesu ahuriye n'abakuru 24, njyewe mpuriye n'abakuru 24. Ese umuryango no gushaka kubyara no kurera bihuye n'abakuru 24? Ese iyi si yacu bwayo ihuriye n'abakuru 24? Abakuru 24 ni bande? Ni bande? Ijambo ry'Imana rizadusubiza ibyo bintu byose. Ese abakuru 24 baba ari abantu bazukitse Yesu ubwo yatangaga ku musaraba akirano ku isi? Abakuru 24 nyirizina ni bantu ki? Tuzabireba kandi duhure nabo. Ikindi kibazo tuzasubiza ngo kuki ari ingenzi kubyiga, kuki ari ingenzi kubimenya. Rimwe na rimwe harigiye umuntu abona umutwe w'icyigisho bityo agahita agicira urubanza ataranakiga. Ndakurarika nkwinginga nguhendahenda kubibaza Imana kugira ngo uzakurikire bino byigisho, uzabyungukiramo byinshi. Reka rero mbere ko dutangira twiragize Imana maze dusenge. Mana yacu, turagushimiye cyane, izina ryawe ryiza, izina ryawe kiranuka rihabwa icyubahiro. Twishyize mu biganza byawe, turakwinginze kugira ngo twigishwe nawe. Umwuka wera azavugana natwe. Dufashe kugira ngo ubwo tube tubumbura inzandiko zera, nawe abe ariko ubumbura imitima yacu kugira ngo uryandikeho, bityo usoze umugambi wawe yuko ababitse ijambo ryawe mu mitima batazigira bagucumuraho. Utuvane mu byaha byacu, udusobanurire iby'inama y'agakiza, kugira ngo iyi neza watugiriye ituhereze kukwihana. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Ntabwo twavuga iby'abakuru 24, ntabwo twavuga ibijyanye n'iby'inama y'agakiza, ntabwo twavuga ibijyanye n'iby'isi dutuyeho tudahereye ku kuremwa. Cyane yuko nk'iyo twize Bibiliya tubona ko na Bibiliya itangirana n'irema. Ibyigisho byacu nabyo tugiye kubera ku irema kugira ngo turebe kuki Imana yaremye umuntu. Muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 handitsemo neza uwaremye abantu uwo ari we ndetse n'impamvu ki yaremye abantu. Haranditse ngo mbere na mbere hariho Jambo, Jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi Jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere, ibintu byose ni wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo niwe waremye ibintu byose. Yesu Kristo yaremye ibintu byose, kandi si ibintu gusa, ahubwo n'abantu niwe wabaremye. Ikintu kimwe Yesu atigeze arema, kandi atari we nyirabayazana wacyo, ni icyaha. Ibindi bintu byose byo mu isi niwe wabiremye ukuyemo icyaha, kuko ijambo ry'Imana tubwira ko cyakomotse mu mutima wa Lusiferi. Aho ngaho tuzagira igihe cyo kuhiga muri bino byigisho. Yesu rero mu bintu n'abantu yaremye, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye, harimo n'umuntu witwa Adamu. Adamu bisobanuye umuntu. Mu yandi magambo, yari iremye umuntu, bivuze ngo Imana nanjye nawe twari turi muri Adamu. Imana yaturemeye muri Adamu nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira. Zaburi igice cya 8 Imana igiye kudusobanurira ngo kuki naremye umuntu, kuki Imana yaremye umuntu. Zaburi igice cya 8 turasoma dore ku murongo wa 4 tugeze ku murongo wa 9. Haranditse ngo iyo nitegereje ijuru, umurimo w'intoki zawe n'ukwezi n'inyenyeri ibyo waremye, umuntu n'iki kumwibuka, cyangwa umwana w'umuntu kumugenderera? Wenze kumugira nk'Imana aburaho hato, umwambika ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba. Wamuhaye gutegeka ibyo waremesheje intoki zawe, wamweguriye ibintu byose ubishyira munsi y'ibirenge bye. Tukira no ku murongo wa 7 ndifuza kubaza ikibazo kimwe. Reka twongere dusome isomo rimwe mbone kubaza icyo kibazo. Haranditse ngo wenze kumugira nk'Imana aburaho hato, umwambika ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba. None ni bande ku isi bambara amakamba? Cyangwa mu yandi magambo, umuntu wambara ikamba mu yandi magambo yitwa nde? Yitwa umwami. Ntabwo umuntu ubonetse wese yambara ikamba, ahubwo umuntu wambara ikamba ni umwami. Mu yandi magambo, Imana irema Adamu yamugize umwami w'iyi si. Umwami rero wese agira ahantu ategeka. Umwami agira igihugu ategeka ku buryo atarenga izo mbibi zacyo ngo ajye gutegeka mu kindi gihugu kitari iki. Imana nayo irema umuntu yamuhaye ahantu agomba gutegeka, ariho yari afite ubutware bwo gutegeka. Tugeze ku murongo wa 9 n'ubundi wa Zaburi igice cya 8 umurongo wa 8.
Zaburi 8:80 haranditse ngo wamuhaye gutwara intama zose n'inka n'inyamaswa zo mu ishyamba nazo n'ibiguruka mu kirere n'amafi yo mu nyanja n'ibinyura mu nzira zo mu nyanja byose. Mu yandi magambo, Imana iri mu muntu teritwari cyangwa se ahantu yagombaga gutegekera, aho Imana yamuhereye ubutware kwari ugutwara ibintu byo ku butaka birimo intama zose n'inka n'inyamaswa zo mu ishyamba nazo. Kabiri, ni ukuvuga ngo ibiguruka ni mu kirere, kandi hari no mu nyanja amafi yo mu nyanja ndetse n'ibindi bintu byose byo mu nyanja byose. Mu yandi magambo, Imana irema isi yayihaye umuntu kugira ngo umuntu abe ari we uyibera umutware. Adamu akiremwa bwa mbere atarakora icyaha yari afite ubutware bwo gutwara ibintu byose Imana yamutegetse. Imana yamuhaye itegeko yagombaga kumvira kugira ngo agumane ubwo butware. Mu yandi magambo, Imana yamuhaye ubutware, ariko kugira ngo ubwo butware bukomeze kuguma ari ubwe, nuko yagombaga kugumana icyitwa kumvira itegeko Imana yamuhaye. Adamu, nkuko tubizi mu itangiriro cya 3, yaje gusuzugura Imana, yica itegeko ry'Imana, nkuko no muri kino gihe abantu kwica amategeko y'Imana bumva nta kintu bitwaye. Ndetse mu madini menshi cyane ya Giprotestanti abantu bavuga yuko amategeko y'Imana yakuweho, ndetse rimwe na rimwe n'abandi bakavuga mu gihe umuntu afite Yesu Kristo atagomba kwiga cyane cyangwa kwimbika ku by'amategeko. Iyo myumvire niyo Adamu yaguyemo, bityo bisoza yishe itegeko ry'Imana ko yumvaga ntacyo bitwaye. Adamu yagusha ubutware bwe, kandi maze gusha ubutware bwe ntabwo isi yari ikiri mu biganza bye. Ijambo ry'Imana ritubwira muri Luka igice cya 4, Luka utabwiza bwese bwanditswe na Luka igice cya 4, batubwira neza ukuntu uwo Adamu yagurishije ubutware bwe. Haranditse ngo Luka 4:4, reka dusome ku 5 tugeze ku 7. Umwanzi Yesu ubwo yageragejwe na Satani mu butayu, umwanzi aramuzamura amwereka ubwami bwose bwo mu isi mu kanya gato. Murumva ko nta namwe yasigaye. Satani yatwaye Yesu aramuzamura amwereka ubwami bwose bwo mu isi, arangije nta namwe yasigaye aramubwira ngo ndaguha ubu butware bwose n'ikuzo ryabwo, kuko ari njye wabugabanye kandi nkaba mbugabira uwo nshaka wese. Mu yandi magambo, ninde Yesu akiza hano ku isi? Ninde wari usigaye ari umutware w'iyi si? Ntabwo Adamu, nituvuga Adamu twumve twese ko twese Imana tureme muri Adamu, ntabwo twese twari tugifite ubwo butware, ahubwo butware bwari busigaye ari ubwa Satani. Rusuferi niwe wari waramaze kugabana ubutware bw'iyi si, ndetse ikimenyimenyi yabwiye Satani nupfuka mukandamya ndabukugabira, kuko ninjye ubugabira uwo ngenje gute, uwo nshatse wese. Satani yavugaga yuko ari ufite ikuzo n'ubutware byagenewe Adamu. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko Imana, nubwo Satani, nubwo twese twakoze icyaha muri Adamu, Imana itubwira yuko ikimwe mu bintu byazanye Yesu kwari kugira ngo Yesu yambure Satani ubwo butware. Ariko Imana yari yateganyije gahunda y'uburyo bigomba kunyuramo kugira ngo tubashe gusubizwa ubwo butware. Nta wundi muntu wabashaga gutuma ubutware Adamu yanyazwe abusubizwa, cyangwa se mwene muntu abusubizwa binyuze mu muntu w'inyama n'amaraso nkanjye nawe. Ijambo ry'Imana ritubwira neza yuko nta wundi muntu washoboraga kubikora. Kubera iki? Kuko Bibiliya twese twita abanyabyaha. Niba Adamu yarakoze icyaha kandi icyaha kikaba gituma umuntu atagomba kugumana ubutware, Bibiliya ivuga neza mu Roma 3 yuko twese twakoze ibyaha tugakira ubwiza bw'Imana. Yesaya 5:3 ivuga neza yuko twese twaratatanye nk'intama zidafite umwungeri. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Mu yandi magambo, twese niba twarakoze ibyaha, nta muntu washoboraga kujya kwaka Satani ubutware kugira ngo abusubize mwene muntu, kandi bikozwe na mwene muntu. Ni gute umuntu yashobora gusubirana ubutware Adamu yahoranye? Bibiliya itubwira yuko Imana yari yarateganyije inzira iboneka mu gitabo cy'Abalewi igice cya 25. Ijambo ry'Imana itubwira neza yuko Imana yari yarateguye gahunda y'uburyo umuntu watanze cyangwa se wagurishije ubutware bwe cyangwa se wagushe gakondo ye yabashaga kuyisubizwa. Iyo nzira cyangwa se iyo principe cyangwa iryo hame Imana nayo niryo yanyuzemo kugira ngo ibashe gutuma dusubizwa ubutware twahoranye. Mu gitabo cy'Abalewi igice cya 25 umurongo wa 25 haranditse ngo mwene wanyu nakena akagura kuri gakondo ye, umucunguzi urushaho kuba bugufi bwe aze acungure icyo mwene wabo yaguze. Ndifuza ko dusubiramo iri somo. Mwene wanyu nakena akagura cyangwa se akagurisha gakondo ye, umucunguzi urushijeho kuba bugufi bwe aze acungure icyo mwene wabo yaguze. Murumva yuko iri hame riragaragaza yuko umuntu wenyine wabasha kujya gucungura. Nshima Imana yuko bakoresheje ijambo ryitwa gucungura, umucunguzi.
umuntu wagomba kuza gusubiza umutware cyangwa se gakondo uwayitakaje, uwo muntu yitwaga umucunguzi. Muri Bibiliya twaba dufitemo umucunguzi wacu? Yego rwose, umucunguzi wacu nta wundi ni Yesu Kristo. Niwe witwa umucunguzi muri Bibiliya yose kuva mu itangiriro kugeza mu gitabo cy'Ibyahishuwe. Umurongo wa 27 n'uburi muri kino gice cy'Abalewi barakomeza batubwira ihame ry'uburyo umuntu wagurishije ubutware bwe, uburyo umuntu wagurishije gakondo ye, uburyo umuntu wagize ibintu bye byari umurage we atakaza yagombaga kubisubizwa. Abalewi 25 umurongo wa 47 turageza wa 49 aranditse ngo: kandi umunyamahanga cyangwa umusuhuke ugusuhukiyeho nahinduka umukire, mwene wanyu agakenera imbere ye, akigura n'uwo munyamahanga cyangwa umusuhuke ugusuhukiyeho cyangwa n'uwo mu muryango we, amaze kugurwa yacungurwa, umwe muri bene se yamucungura. 49 cyangwa se wabo cyangwa mwene se wabo cyangwa mwene wabo wa bugufi wese yamucungura, cyangwa se we ubwe yahinduka umukire yakwicungura. Batubwiye yuko mwene wacu wa bugufi aramutse afite ubushobozi yabasha kuza akagura cyangwa se akaducungura bitewe nuko twaba twaragurishije ubutware bwacu. Niko ijambo ry'Imana iri ni ihame Imana yarateganyije, kandi iri hame rigaragaza neza yuko Yesu yagombaga kurinyuramo kugira ngo aze kuducungura. Ijambo bakoresha bavuga gucungura ntabwo ari ijambo risanzwe rijyanye no kuba umuntu yajya kugura cyangwa se yajya kwishyura umuntu cyamunara cyangwa se yajya gufata ikintu cya mwene wabo, mbese ntabwo ari ibintu bisanzwe. Bakoresheje ijambo rivuga goel rigaragaza yuko umucunguzi uvugwa ni umuntu koko ubasha kuba yafata umuntu wari ugiye gupfa akamuvana mu rupfu akamusubiza ubuzima. Goel niryo jambo ryakoreshejwe. None se mwene wacu wa bugufi wagomba kuducungura ninde? Wowe ukurikiye kino cyigisho ushobora hari kuba ujya ugira ibibazo, ukagira ubukene, ugahita utekereza mwene wanyu wakwirukira, ukavuga uti mfite mwene wacu umuministre, mfite mwene wacu umudepite, mfite mwene wacu umucuruzi, mfite mwene wacu umunyamafaranga, mfite mwene wacu ukora ibunaka. Iyo ukeneye serivisi runaka utekereza mwene wanyu wa bugufi. Niba ugiye kwa muganga hari igihe utekereza uti mpafite murumuna w'umugore wanjye abasha guhita amfasha nkaba navurwa vuba bitansabye gutonda umurongo. Wenda niba ugiye kuri banke ahari ufiteyo umuntu uzi ku buryo uvuga uti mpafite mwene wacu uri buze kunyaranja ibi serivisi zanjye zikihuta. Ntabwo Bibiliya mu bijyanye no gucungurwa kwacu ko kujya dusubirane ubutware twahoranye, ijambo ry'Imana twereka yuko byo ntabwo byanyura mu nzira nk'izo zindi zose zo mu by'ubuzima mvuze. Ahubwo ijambo ry'Imana tubwira mu Roma gice cya 3 yuko twese twakoze ibyaha, twese ntaho ukiranuka n'umwe. Abaroma 3:10 havuga yuko nta muntu n'umwe ukiranuka. Umurongo wa 23 wo ukavuga ko twese twakoze ibyaha tugashyira ubwiza bw'Imana. Mu yandi magambo, niba ndi umunyabyaha ukaba uri umunyabyaha, ntacyo nabasha gukora kugira ngo ucungure, ntacyo nakora kugira ngo nkuvuganire imbere y'Imana. Nubwo ikibabaje, abantu benshi bashyize ibyiringiro byabo mu bashumba, mu bapasitoro, mu bapotre n'ababishopu, babigeze ubwo babitana ba papa, father, daddy. Njya numva abantu babita amazina nk'ayo rwose ku buryo umuntu ikintu avuze gita cyemerwa, abantu bakumva yuko uwo muntu asa n'uri hagati yabo n'Imana. Bibiliya ntabwo ariko ibivuga. Bibiliya twese itwita abanyabyaha. None se ninde wari babasha gucungura undi? Ntawabasha gucungura undi, kandi n'uyu munsi ntawabasha gucungura undi. Nubwo dufitanye isano y'amaraso, buri wese afite mwene wabo, ariko muri bene wacu ku rutonde mfite, nawe muri bene wanyu ku rutonde ufite, ntawabasha gucungura undi. Rero twari dukeneye mwene wacu wa bugufi uturutse mu wundi muryango. Kambabazi, Yesu akiri mu ijuru yari mwene wacu wa bugufi? Yesu akiri mu ijuru yaba yari mwene wacu wa bugufi? Igisubizo cyoroshye ni oya. Ntabwo Yesu yari mwene wacu wa bugufi. Kubera iki? Kubera ko Yesu yari mu muryango w'ubumana. Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera niyo famille. Donc nibo muryango bafite, nibo bene wabo, buri wese ni mwene wabo wundi wa bugufi. Rikamureshe iyo mvugo ya kimuntu yuko buri wese abereye mwene wabo wa bugufi muri uwo muryango w'ubumana. Yesu kugira ngo aducungure byagomba kumusaba kuza guhinduka mwene wacu wa bugufi. Mwene magabo byagombaga kumusaba kuza akambara umubiri agahinduka mwene wacu
yabona kwambara umubiri bikamurengezaho wo kwitwa mwene wacu wa bugufi kuko afitanye isano ikomeye natwe, bityo noneho akabona kuducungura. Yesu amaze kubona icyo bimusaba, amaze kubona yuko kugira ngo acungure mwene muntu bimusaba kwambara umubiri, ijambo ry'Imana tubwira yuko yateranyije inama mu ijuru, arangije abwira ijuru yuko agiye gusiga umunezero mu ijuru, agiye gufata ibyo byishimo byo mu ijuru, agiye kubona yuko guhwana n'Imana atari ikintu cyo kugundirwa, maze yemere kuza kwambara umubiri, ndetse azanapfa urupfu rubi rwo ku musaraba, kandi azace bugufi agere ku rwego rw'umugaragu, ndetse umugaragu w'imbata. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Mu yandi magambo, Yesu yakoze ibyo kugira ngo ahinduke mwene wacu bugufi, bityo principe y'umubare wi abashe kuza kuyisoza kugira ngo aducungure, goal ibashe kugerwaho. Yesu yabaye mwene wacu bugufi, noneho tubasha gucungurwa, tubasha gusubizwa ubutware Adamu yatakaje, tubusubizwa binyuze mu ntsinzi Kristo yatuboneye tutigeze tubona kubw'imbaraga zacu. Yesu yaje afite kamere ebyiri, kamere y'ubumana na kamere y'ubumuntu. Akiri mu ijuru yari afite kamere imwe gusa, niyo mpamvu atigeze yitwa mwene wacu wa bugufi. Akiri mu ijuru yari umwana w'Imana, yari Imana umwana, ntabwo yigeze aba umwana w'umuntu. Ariko ijambo ry'Imana tubwira amasomo arenze rimwe yuko Yesu yari afite kamere ebyiri, kamere y'ubumana na kamere y'ubumuntu. Iyo kamere y'ubumuntu tubyumve neza guhera muri kino cyigisho, kuko ibi ni ingenzi cyane ko dusobanukirwa yuko Yesu yagize iyo kamere kugira ngo dusubirane ubutware Adamu yatakaje. Byashe 22:16 haranditse ngo, njyewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero, ninjye gishyitsi cya Dawidi n'umwuzukuruza we. Muyandi magambo, Yesu yabanjirije Dawidi kandi agarutse ahinduka umwuzukuruza we. Kuvuga yuko Yesu ari igishyitsi cya Dawidi, ni ukuvuga ko Dawidi akomoka kuri Kristo kuko niwe wamuremye. Ariko nanone binyuze mu kuvuka, binyuze mu kwambara ubumuntu, binyuze mu kugira ngo Yesu agire umubiri w'inyama n'amaraso, ijambo ry'Imana rivuga ko Yesu yibonye nk'umwuzukuruza wande wa Dawidi, kandi inyenyeri yakayo mu ruturuturu, niko ijambo ry'Imana rivuga. Muyandi magambo, Yesu ni umuremyi wa Dawidi, ariko kandi ibyo bikamwita igishyitsi cya Dawidi, ariko nanone kandi binyuze mu kuvuka Yesu akitwa umwuzukuruza wande wa Dawidi. Si ibyo gusa, ijambo ry'Imana twereka neza yuko muri Matayo igice cya mbere batubwira iby'igisekuruza cya Yesu. Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo igice cya mbere, batubwira igisekuruza cya Yesu, Yesu urubyaro akomokamo. Bavuga amazina y'abasekuruza ba Yesu. Mu mazina y'abasekuruza ba Yesu bavugamo abantu batandukanye. Amasekuruza ya Yesu mwene Dawidi, mwene Aburahamu ngaya. Ni ukuvuga yuko Yesu agaragaye nk'ukomoka kuri Dawidi ndetse na Aburahamu. Ariko reka turebe Yesu ubwo yari arimo arabwira abafarisayo yuko badakomoka kuri Aburahamu, maze bakamubwira bati bya Aburahamu bizite ko yabayeho mbere yuko ubaho. Yesu ni iki yabasubije? Yohana 8:5-6 baratwereka neza uburyo ki Yesu yagaragaje ko afite kamere ebyiri. Muri Matayo igice cya mbere tubonye yuko Yesu yiswe mwene Dawidi, mwene Aburahamu, yani magambo amukomoka kuri Aburahamu. Ariko se bite no muri Yohana 8:56? Aburahamu sekuruza wanyu yifuje cyane kureba umunsi wanjye, kandi awubonye aranezerwa. 57 Abayuda baramubwira bati, ko utaramara imyaka 50 Aburahamu wamubonye ute? 58 Yesu arabasubiza ati, nukuri ndababwira yuko Aburahamu ataravuka ngenje gute? Ndiho. Yesu yabayeho mbere yuko Aburahamu abaho, kandi aho ni mu kumurema. Ariko nanone bigiye kuva mu gufata kamere ya kimuntu, binyuze mu kugira ngo Yesu ahinduke mwana wa bugufi, Yesu yiswe umwuzukuruza wa Aburahamu. Mu bumana bwa Yesu, Yesu ni se wa Aburahamu, ariko mu bumuntu bwa Yesu, Yesu ni umwuzukuruza wa Aburahamu. Yesu afite kamere ebyiri. Kamere ya kabiri ituma ahinduka mwene wacu wa bugufi. Kamere ya kabiri mvuga ni ubumuntu. Yesu yazanywe mu isi n'ibintu bibiri. Ibintu bibiri nibyo byazanye Yesu mu isi, kubera ko ijambo ry'Imana tubwira neza yuko Satani amaze kubona Yesu aje mu isi, Satani amaze kubona Adamu akoze icyaha, Satani yahise yibwira yuko mwene muntu abaye umunyago we by'iteka ryose. Ariko amaze kumva mu Itangiriro 15 isezerano ry'uko mwene muntu azacungurwa, Satani yahise avuga ati, nzakurushoka byose kujya mwene mutagenza gute? Adacungurwa. Satani yarazi ko mwene muntu azacungurwa,
ariko yumvise isezerano ryo mu Itangiriro 3:15 yahise asobanukirwa neza yuko mwene muntu igihe kizagera agacungurwa. Gucungura kwacu rero kwanyuze mu bintu bibiri Yesu yakoze aje mu isi. Cyambere, Yesu yaje kumvira amategeko y'Imana yasabaga ko twebwe abanyabyaha tugomba gupfa bitewe n'uko twayishe. Bibiliya ivuga ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Urupfu twe twagombaga gupfa binyuze mu kwica amategeko y'Imana. Ugenzure wowe kuri icyo kintu cyigisho idini ryose waba usengeramo, ugenzure niba udafite amategeko y'Imana wica. Ahari ubasha kuvuga uti nyene umudventiste nyubahiriza yose harimo n'isabato. Ntiwiba, ntago wica, ntago usambana, ntabwo beshya, ntabwo ushinja ibinyoma bagenzi bawe bite no gusenga ibigirwamana. Ahari ubasha kuba utari umudventiste ukavuga uti njyewe nubahiriza amategeko nkunda mugenzi wanjye ko nikunda nkanakunda na Yesu n'umutima wanjye wose. Nyamara ijambo ry'Imana rigaragaza yuko niba utumvira isabato ufite ikibazo, kuko mwijuru abantu bazumvira isabato kandi ntago bazabyiga bageze mu ijuru, ahubwo ni umuco, ni ikintu abantu bagomba kwitoza bakiri mu isi. Bityo niba uciye itegeko rya 4, andi mategeko yandi yose kuki uyubahiriza ukumva ko irya 4 ugomba kuryica. Icyazanye Yesu rero ni ukugira ngo apfe urupfu twese, kuko murumva nta muntu udahamwa n'icyo cyaha cyo kwica amategeko y'Imana. Yesu rero yaje kudupfira urupfu twese twagomba gupfa binyuze mu kuba twubaho imibereho yica amategeko y'Imana. Yesu yaje gupfa urwo rupfu mu cyimbo cyacu. Cya kabiri, Yesu yaje kubaho imibereho itunganye yasabwaga n'amategeko mu cyimbo cyacu. Mu yandi magambo, niba twese dukora ibyaha, niba twese kuva kuri sekuruza wacu Adamu kuzageza kuzavuka nyuma twese tube imibereho yica amategeko y'Imana, twese nta muntu muzabaho byibura atarabayeho rimwe na yishe itegeko ry'Imana. Ijambo ry'Imana riragaragaza yuko Yesu we yaje kugira ngo byibura yumvire amategeko y'Imana mu cyimbo cyacu, kugira ngo binyuze mu kuzakira igitambo cya Kristo, binyuze mu kuzemera icyo Kristo yakoze ku bwacu, tuzabashe kubarwaho gukiranuka kutari ukwacu, ahubwo tubarweho gukiranuka kubonerwa muri Kristo wabashije gusohoza amategeko y'Imana agenza gute asaba. Abaheburayo 4:15 ijambo ry'Imana rivuga ko Yesu yageragejwe uburyo bwose nkatwe. Yesu yageragejwe uburyo bwose nkatwe. Ibintu bikugerageza bikakugusha mu cyaha, ibintu ubona biguca intege, ibintu ujya wumva watsinzwe ukavuga uti n'Imana irabireba nta kundi nari kubigenza. Ijambo ry'Imana rivuga ko ibyo byose Yesu yabinyuzemo, ndetse yanyuze mu bigoye abenshi muri twebwe niba atari na twese tuzazigera tunyuramo. Abaheburayo 4:15 haranditse ngo Yesu yageragejwe uburyo bwose nkatwe, uretse ko atigeze akora icyaha. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Yesu yabayeho imibereho itunganye, Yesu yabayeho imibereho yumvira amategeko y'Imana, kandi yemera gupfa urupfu twagombaga gupfa mu cyimbo cyacu. Ijambo ry'Imana rivuga neza mu Kuva 12 yuko umwana w'intama washushanywaga na Pasika. Umwana w'intama batambaga ku munsi wa Pasika wari umwana w'intama udafite inenge, utaragomba kuba ufite inenge iyo ari yo yose. Kuba umwana w'intama batambaga warabaga udafite inenge byerekana ko Kristo yagombaga gupfa ariko nta cyaha na kimwe agenje gute afite. Ibi ni ingenzi cyane yuko tubimenya. Uko tuzimbika cyane muri byigisho tuzasobanukirwa impamvu kiduhereye abakuru 24 kuri iyi ngingo. Mubasha kwigira muti ariko sahari Alain, kubera iki udashye tubwira abakuru 24 naba kubera iki muri kino cyigisho twumva usa nawe ugiye kutuzanira amateka musanzwe tumenyereye? Ndakurarikira kugira ngo ukomeze wige, nturambirwe, ntucike intege. Imana ifite impamvu ki ishimye yuko duhera ahangaha. Kuva 12:5-6 haranditse ngo umwana w'intama wanyu cyangwa umwana w'ihene ntuzagire inenge, uzabe isekurume itaramara umwaka, muzawukure mu ntama cyangwa mu ihene, muzawurindirize umunsi wa 14 w'uku kwezi, iteraniro ryose ry'Abisirayeli bazawubikire nimugoroba. Murumva ko umwana w'intama wa mbere watambwa Abisirayeli bagiye kuva muri Egiputa washushanyaga Pasika ni umwana w'intama utari ufite inenge, kandi uyu mwana w'intama tuzi ko yashushanyaga Kristo. Niyo mpamvu Pawulo avuga yuko tagomba kwiziza Pasika, kubera ko Pasika yacu yatambwe kandi Pasika yacu yashushanyaga Kristo. Kristo amaze gupfira ku musaraba, ibijyanye no gutamba ibitambo bya Pasika, ibijyanye no kwiza Pasika byari birangiye, kuko niko ijambo ry'Imana rivuga ko umwana w'intama ashushanyaga Kristo, nicyo Pasika yashushanyaga. Kristo amaze kuza, Pawulo abwira abantu yuko tagomba kwizihiza Pasika. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 5:7 handitse ngo nuko mwiyezeho umusemburo wa kera kugira ngo umubiri ube rishya, mube mutakiriho umusemburo wa kera koko kuko Pasika yacu yatambwe ari we Kristo.
murumva yuko umwana w'intama washushanyaga Pasika yashushanyaga none Kristo amaze gutambwa. Mu yandi magambo, ntabwo bikiri ngombwa ko twizihiza Pasika. Kandi uyu mwana w'intama watambwaga ku munsi wa Pasika tubonye ko yari umwana w'intama udafite ikizinga, udafite inenge. Bishushanya imibereho ya Kristo yabayeho yumvira amategeko y'Imana yose kandi ageragezwa mu buryo bwose bushoboka kugira ngo yice ayo mategeko. Petero nawe yabyanditseho avuga uburyo Kristo yabayeho imibereho itunganye, imibereho izira icyaha. Urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya mbere 18 turamanuka tugeze ku 20 haranditse ngo kuko muzi yuko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro mwatojwe na basekuruza banyu atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu, ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ay'umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara, ariyo ya Kristo. Murumva yuko amaraso y'umwana w'intama yatambwaga ku munsi wa Pasika, Petero agereranyije n'amaraso y'umwana w'intama noneho ariko utari intama ifatika, ahubwo agereranyije n'amaraso y'umwana w'intama ari we Kristo. Niko avuze 20 wamenwe n'Imana kera itararemwa ariko akerekanwa ku mperuka y'ibihe ku bwacu. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratwereka neza yuko Kristo yatambwe ku bwacu. Kristo yamenye amaraso ye, Kristo yapfuye urupfu twagombaga gupfa, kandi Kristo urwo rupfu ntiyagombaga kurupfa kubera ko normalement urupfu rwagombaga gutwara abantu bakoze icyaha, ariko yemeye kurupfa kandi nta cyagenje gute yakoze. Satani abonye Yesu aje mu isi, birumvikana neza yuko yarazi ikimuzanye, yarazi ikizanye Yesu, yarasobanukiwe neza Yesu uwo ari we. Yagomba gushoka byose kugira ngo Yesu adasohoza ikimuzanye. Muri Bibiliya muri Mariko igice cya mbere 23 Yesu igihe kimwe ubwo yari ari mu rusengero ari kwigisha yagize gutya ahura n'umuntu watewe n'abadayimoni, maze abadayimoni bavugira muri uwo muntu, bavuga yuko bazi Yesu neza uwo ari we. Kuvuga ko bari bazi uwo ari we bisobanuye ko bari bazi n'ikimuzanye, bari bazi neza n'umugambi w'icyo aje gukora. Nk'uko Petero bivuze ngo amaraso ya Kristo yamenwe mbere y'uko isi iremwa, Imana yamutambye mbere y'uko isi iremwa, gusa yerekanwa ku mperuka y'ibihe. Kuvuga ku mperuka y'ibihe ni ukuvuga kuza gusohoza ubuhanuzi bwari bwaravuzwe muri Daniel igice cya 9. Mariko igice cya mbere 23 na 24 haranditse ngo mu isinagogi yabo harimo umuntu utewe na dayimoni, arataka cyane ati duhuriye he Yesu w'i Nazareti? Uje kuturimbura? Ndakuzura uwera w'Imana. Yesu aramucyaha ati hora muvemo. Dayimoni aramutigisa, ataka ijwi rirenga amuvamo. Bose baratangara barabazanya bati ibi ni ibiki? Ko ari imyigisho y'inzaduka. Mu yandi magambo, murumva yuko abadayimoni babwiye Yesu bati ndakuzura uwera w'Imana. Bantu b'Imana murakurikiye, murabona yuko n'abadayimoni bari bazi ko Yesu ari uwera, bari bazi ko Yesu nta cyaha kimurangwamo, bari bazi ko Yesu abaho imibereho yumvira amategeko y'Imana kuva mu bwana bwe kugeza iki gihe ari mu isinagogi. Sina nyuma y'isinagogi gusa, ahubwo na nyuma yaho bari babizi yuko Yesu yitwa uwera, ndetse uwera w'Imana. Satani kuko yarazi Yesu wari we, kuko yarazi neza yuko Yesu yafashe icyemezo cyo kuzacugura mwene muntu, Satani yagomba gukora ibintu bibiri bitangaje. Cyambere, Satani yagomba gukoshoka byose byibura akarwara intambara ishoboka kugira ngo Yesu akore icyaha, bityo ahita agwabiza icyavanye Yesu mu ijuru. Mwibukana twatangiye tubona yuko umuntu yakoze icyaha bityo anyaga ubutware. Uwamunyaza ubutware ni Satani, nk'uko Satani yabwiye ati nupfuka mukandamya ndakugabira ubutware bw'iyi si. Twabonye yuko Yesu yagombaga kuhinduka mwana wacu bugufi kugira ngo aze kuducungura goel, namara kuducungura tubashe gusubizwa gakondo, tubashe gusubizwa icyo twanyazwe tubitewe n'icyaha twese twakoze. Satani rero yagomba gushoka byose kugira ngo Yesu akore icyaha, nakora icyaha Satani agumane bwa butware bw'iyi si yanyaze mwene muntu. Icyo ngicyo cyamunanira byibura agakora icya kabiri, noneho agakoreshoka byose Yesu ntadupfire, akamunaniza, akamushyira amananiza kugira ngo adasohoza iyo nshingano yamuzanye. Ibyo bintu bibiri nibyo byari byaje inshinga Satani kuri Yesu. None se ni ibihe bintu Satani yakoresheje kugira ngo ibyo bintu bisohozwe? Satani yakoresheje uburyo bune butangaje kugira ngo akore ibyo bintu bibiri. Swat agushese mu cyaha, gucungura kwacu kwe kugerwaho, cyangwa se ananize Yesu yisubire mu ijuru ataducunguye, bityo inama y'agakiza ye kugerwaho. Imana ishimwe, ibyo bintu byose nta kintu na kimwe cyashobotse, Yesu byose yarabitsinze, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
ikintu cya mbere, uburyo bwa mbere Satani yakoresheje kugira ngo iyo migambi ye ibiri igerweho, ni uko yashatse kwica Yesu ataradupfira. Yakoze ishoboka byose ngo yice Yesu ataradupfira, akora ibishoboka byose kuva mu kuvuka kwa Yesu. Mwese murabizi ubwo abanyabwenge bavuye iburasirazuba baje kuramya Yesu, ijambo ry'Imana tubwira yuko umwami w'umupagani, umwami w'umugome yababwiye ati nimuva kumuramya mukabona aho ari, muze nanjye muhandangire bityo nanjye kumuramya. Bibiliya ivuga ngo si uko ashaka kujya kuramya Yesu, ahubwo yagira ngo namara kumenya aho ari agenda amwice. Murumva yuko si uwo mwami wabyibwiye, ahubwo uburakari bwa Satani bwakonyejwe muri uwo mwami w'umupagani, bityo yumva yuko Satani ashaka kumuhindura igikoresho n'inzira yanyuramo kugira ngo azice Yesu ataraducungura. Saho gusa, ijambo ry'Imana tubwira nk'igihe Yesu yararyamye mu bwato ananiwe amaze kubwiriza abantu benshi cyane, bitubwiye ko Satani yateje umuraba. Satani we nyireba yazana ni uteza imiraba. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'intambara ikomeye havuga yuko Satani ari we boreka abantu, agateza ibyago ku nyanja no mu butaka, ahantu hose. Satani abona Yesu aryamye aruhutse, arangije ateza amazi imyivumbagatanyo. Icyo yaragendereye ko ari kugira ngo yice Yesu, bityo inama agakize kuzagenza gute, ye kuzasohozwa. Cya kintu cyamuzanye mwene wacu wa bugufi cye kuzatuma kigenza gute, kigerwaho. Ikindi gihe murabyibuka, Yesu amaze gufata umuzingo wa Yesaya akawusomera imbere y'abantu mu rusengero, akababwira yuko ubwo buhanuzi usore mu matwi yabo, abantu bahise bamufata bashaka kumutembagaza mu manga. Yesu Bibiliya tubwira ngo abanyura hagati y'intoki ariyufura arigendera. Biratangaje cyane kubona abantu bo mu gihe cya kera barashakaga kwiga Bibiliya ariko ntibayihuze n'ibihe basohoreyemo. Nabo uyu munsi biratangaje kubona bashaka kwiga Bibiliya ariko ntibafate ibyanditse muri Bibiliya ngo babihuze n'igihe dusohoyemo uyu munsi. Ibyo bintu biratangaje cyane. Icyo kintu rero Imana ishimwe yuko inzira zose Satani yakoresheje kugira ngo yice Yesu ataragera ku musaraba zabujijwemo, Imana ishimwe ko Yesu amaherezo yakomeje kugenda agera ku musaraba kandi araducungura. Icya kabiri, ubundi buryo bwa kabiri Satani yakoresheje kugira ngo umugambi wo kuducungura utagerwaho, ni uko yashatse kugusha Yesu mu cyaha. Satani yakoze ibishoboka byose ngo agushe Yesu mu cyaha. Urugero, murabyibuka mu butayu amugerageza inshuro 3 zose. Ubwa mbere yaragerageje biranga, ubwa kabiri yaragerageza biranga, ubwa gatatu aragerageza biranga. Yesu atsinda ibigeragezo byose bya Satani, Yesu abasha gukomeza urugendo rwe. Indi nshuro ya kabiri, dufate urugero ku mugore wasanze Yesu akamubwira ati hahirwa inda yakubyaye n'amabere yakonyeje. Uriya mugore mu by'ukuri ngo yarusa n'uwifurije Yesu ibintu byiza, ariko uriya mugore yavugiyemo na Satani. Niko mu gitabo cy'Ivuzo byose banditse, kuko ngo yashakaga gukura intekerezo za Yesu zikajya kunda ibyara. Murayumva abakuze, murayumva inda ibyara aho umwana aturuka, kandi Yesu intekerezo zikajya ku mabere, maze agatekereza amabere, bityo Yesu akaba yagwa mu irari. Muzi neza yuko itegeko ryo gusambana riravuga ngo urebye umugore akamwifuza amaze kugenza gute, gusambana nawe. Amaso yawe, Yesu yaravuze ngo ijisho ryawe niri gucumuza, ibyiza nuko warinogora ukazajya mu ijuru mugambi bw'Imana ufite ijisho rimwe, kuruta ko wazajya muri gihe no mufite amaso angahe, 2. Murumva ko umugore ashatse gukura ibitekerezo bya Yesu kugira ngo abijyane ku bintu byagusha Yesu mu irari. Satani uwo mugore yavugaga amagambo meza, ariko Yesu yabashije kuyacukumburamo umuriganya bwa Satani, bityo Yesu aranesha, aramubwira ngo oya, ntabwo hahirwa inda n'amabere, ahubwo hahirwa abumvira ijambo ry'Imana bakarikurikiza. Indi nshuro wenda Satani ashatse kugusha Yesu mu cyaha, ni mu gihe amutegeraga ku musoro. Yagize ngo arebe yuko Yesu yagwa mu cyaha cyo kuvuga ati mwe kuzajya musorera leta. Ahubwo Yesu yaravuze ngo umusoro kubera ko leta iwushaka, kubera ko leta ari itegeko rya leta kandi rikaba nta hantu rirwanya n'itegeko ry'Imana, umusoro mujye muwutanga Kaisari muhibye, ariko n'Imana mugenje gute, muyihe ibyayo. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Yesu yageragejwe inshuro nyinshi cyane kugira ngo agwe mu cyaha, ariko Yesu ntabwo yigeze agwa mu cyaha na kimwe. Ubundi buryo bwa gatatu Satani yashatse kugira ngo asohoze umugambi we, ni uko yashatse guha Yesu noneho ubwami bwo mu isi. Ashaka kugira ngo Yesu yumve yuko yamaze gucungura abantu, cyangwa se yumve yuko abantu bose bamaze kumwakira, bamaze kumwemera, ariko bitamusabye gupfira ku musaraba, kubera ko binyuze gusa mu kwitanga ku musaraba nicyo kintu cyonyine cyashobora gutuma ducungurwa. Ntabwo Yesu niyo apfa abantu wenda ari impanuka imubayeho, ntabwo urwo rupfu rwari kuba ruducunguye. Hoya, urupfu rwe rwagomba kuducungura ni urupfu rwo kwitanga ku musaraba, ni urupfu rumeze nk'ikiguzi.
nirwo rupfu rwari rwemewe imbere y'Imana kugira ngo ducungurwe. Satani abonye byose byanze, aravuga ngo reka noneho byibura bamwimike, maze yumve yuko yabaye umwami w'iyi si, yumve yuko ubutwari yabuhawe ariko bitamusabye kujya ku musaraba. Ariko ijambo ry'Imana tubwira yuko Yesu uwo mutego nawe yarabashe kuwutsinda, kubera ko si rimwe si kabiri si gatatu. Reka tube muri Yohana igice cya 6. Murabyibuka ubwo Yesu yaramaze kugaburira abantu benshi ibyo kurya, muri Yohana igice cya 6 amaze kugaburira abantu 5,000 umutsima. Ijambo ry'Imana tubwira yuko abantu bashatse kwimika Yesu, kandi umuntu wari uri inyuma y'uwo mugambi nta wundi ni Yuda Iskariyoti. Niko abantu muzasoma igitabo cyitwa Wifuzwe byose banditsemo, bavuze yuko Yuda ni wari master planner, niyo wari wateguye gahunda yo kugira ngo bimike Yesu, bityo azahita abasha kuvuga ati mbashije kugira inyungu naherekera nifuza kuri Kristo, inyungu ifatika ndayibonye. Ariko Yesu yanze ubwami bwo mu isi, yavuze ko ubwami bw'atari bwa hano mu isi. Yohana 6:15 muzabisoma cyangwa tunabisome, haranditse ngo Yesu amenye yuko bagiye kuza kumufata ngo bamwimike, arabiyufura yisubira ku musozi wenyine. Yesu yumvaga kuba ku musozi ari byiza kuruta kujya kwicara mu nzu z'abakomeye n'inzu z'abami n'inzu z'abategetsi kugira ngo agaragare nkaho ari we mwami w'iyi si. Saho gusa, Bibiliya itubwira yuko ikindi gihe Yesu ubwo yaganiraga n'abigishwa be ababaza uwo ari we ndetse n'icyo abantu bamutekerezaho, bamuhaye ibisubizo bitandukanye byinshi. Bamwe baramubwira bati uri Yohana Ubatiza, abandi bati abantu batekereza yuko uri umwe muri babahanuzi, abandi bavuga byinshi. Yesu noneho arabaza se mwe mugira ngo ndinde? Petero aramusubiza ati uri Kristo w'Imana. Yesu aramushima ati rwose ni byiza kuba ubivuze. Yesu arangije ahita ababwira yuko azapfa, ababwira yuko igihe kigiye kuzagera maze akazapfa. Yesu amaze kubivuga, katwe muri Matayo 16:21 twumve neza ukuntu byagenze. Yesu ahera ko yigisha abigishwa be ko akwiriye kujya Yerusalemu, akababazwa uburyo bwinshi n'abakuru n'abatambyi n'abakuru n'abanditsi, akicwa, akazazurwa ku munsi wa 3. Murumva yuko Yesu agaragaje yuko kimwe mu byamuzanye nuko arimo arakora umurimo muri icyo gihe, ariko nyuma yo kubwiriza ubutumwa azana Yerusalemu ababazwe, abatambyi bamugire nabi, abanditsi n'abatambyi bamwice, ariko inyuma y'ibyo ngibyo azanazurwa nyuma y'iminsi 3. 22. Petero aramwihererana atangira kumuhana ati biragatsindwa mwami, ibyo ntibizakubaho na hato. Yesu aramuhindukirira, ntiyamubwira ngo Petero ibyo bintu uri kwibwira n'icyaha, ahubwo aramubwira ati, arahindukira abwira Petero ati subira inyuma yanjye Satani, umbereye igisitaza ko ibyo utekereza atari by'Imana ahubwo urimo uratekereza iby'abantu. Iyi ngiyi ni indi nshuro itwereka yuko Satani yari ashatse kugusha Yesu umutego kugira ngo Yesu ntazemere kujya gupfa urupfu rwo ku musaraba, bityo akabasha kwigumira ku isi, akabasha kumva umunezero hano ku isi gusa. Yohana 12, reka turebe kuri iyo ngingo ya 3 nanone turebe Yohana 12. Batubwira yuko nanone Yesu yagiye ahura n'ikino kigeragezo inshuro nyinshi cyane, ariko Yesu yagiye abasha kugitsinda. Yesu ubwo yajyaga Yerusalemu ahetswe n'indogobi, abantu bamubonye batangiye kuririmba bati Hoziyana Hoziyana, hahijwe umwami uje mu izina ry'Uwiteka. 20:24 bashaka kumwimika. Yesu abonye badashatse kumwimika, yanga neze ko bamwimika. Ariko ibyo birangiye, Yesu amaze gutsira ikigezo cyuko abonye bashatse kumwimika akabyanga, ahubwo akaririra umurwa. Ijambo ry'Imana tubwira yuko yigiye hirya gato muri Yohana 12:20 ko Yesu yaragiye kwinjira Yerusalemu, akazajyayo agasanya n'abigishwa bya Pasika, yamara gusanya n'abigishwa bya Pasika bagatamufata bakamushyira ku musaraba. Niko gahunda yari iteguye. Ariko Satani Yesu anyura mu bandi bantu kugira ngo agwabize umurimo wa Kristo. Anyura mu bantu bitwa Abagiriki, baza kumwumvisha yuko ibyo amaze iminsi akorera mu gihugu cyabo agomba no kuza kubikora no mu Bugiriki, kugira ngo badeviye gahunda yari igezweho yo gusanya na Pasika n'abigishwa igasorezwa ku musaraba. Ibyo byanditswe muri Yohana 12, dusubije ku 20 yaranditse ngo Abagiriki bashaka kureba Yesu. Hari Abagiriki baje gusenga mu minsi mikuru, basanga Filipo w'i Betesida y'i Galilaya, baramwinginga bati mutware turashaka kureba Yesu. Filipo arazabibwira Andreya, Andreya na Filipo nabo barazabibwira Yesu. Yesu arabasubiza ati igihe kirasohoye ngo umwana w'umuntu ahabwe ubwiza bwe. Nuko ndababwira yuko iyo akabuto k'ishaka kataguye hasi ngo gapfe kagumaho konyine, ariko iyo gapfuye kera imbuto nyinshi.
murumva yuko Yesu igisubizo asa n'uwahaye Filipo na Andereya cyo kujya kubwira bariya bagira iki ni kibereka yuko igihe kigezweho ntabwo ari cyo kujya kubwiriza mu bindi bihugu, ahubwo ikigezweho ni icyo kujya ku musaraba kugira ngo apfe, namara gupfa azabashe kubona imbuto nyinshi ziturutse mu bise bye nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Izi nshuro zose Satani yari ari kugerageza Yesu kugira ngo agwabize gahunda ye yo gutuma Yesu atagera ku musaraba, yumve yuko yabona ubwami mu bundi buryo ariko atageze ku musaraba. Uburyo bwa nyuma aribwo buryo bwa kane ni uko Satani yashatse ko Yesu yakwisubira mu ijuru atadupfiriye, akamutera ubwoba cyangwa akamwereka yuko abantu batazamwizera. Satani yazaniye Yesu ikigeregezo gikomeye, yereka Yesu yuko abantu batazigera bakira igitambo cye, yereka Yesu yuko abantu bose uhereye kuba muri iruhande batazigera bamwumvira. Muzasoma mu gitabo kitwifuza ibisu cy'icyo kitwa Yesu akiri muto, bagaragaza uburyo abavandimwe bamurwanyaga cyane, bagaragaza uburyo abantu bafitanye isano nayo ku mubiri bamurenganyaga, ariko Satani ibyo byarinze Satani yo kugira ngo Satani amwereke yuko nta bantu bazigera bemera igitambo cya Kristo. Matayo 26 Yesu ubwo yasenganaga umubabaro, ijambo ry'Imana tubwiye ko iryo senyisho riheruka Yesu yasenze ari mu gashyamba ka Getsemani, Satani yamweretse yuko ba Petero batamwitayeho. Yaramubwiye ati ibaze n'inkoramutima zawe Petero, Yakobo na Yohana dore barisinziriye, urabona ibintu uri kujyamo bikwiriye? Wabivuyemo. Yesu rwose Satani ashaka kumuca intege, ariko Imana ishimwe Yesu yavugaga yuko ibyo Imana ishaka ari byo bigomba kubaho kuruta ibyo wagenza gute, kuruta ibyo we yumva muri kamere muntu yashaka. Impamvu uvuze kamere muntu ni uko yari yambaye umubiri ubasha kunanirwa, umubiri ubasha gusonza, umubiri ubasha guterwa imisumari ukababara, umubiri ubasha gukubitwa imikoba ukava amaraso. Uwo mubiri yari awambaye ubasha kumva uburibwe, ariko kandi ntabwo icyo yari afitiye ubwoba cyari umubiri, ahubwo umutima we yabonaga yuko ngo ibitewe n'ibyaha byacu byamwikorejwe, yabonaga ari kugenda ajya kure y'Imana. Murabizi ko ibyaha bitandukanya abantu n'Imana nk'uko Yesaya 59 habivuga. Yohana 18:11 naho hatubwira ikindi kigeregezo gikomeye Yesu yahuyemo nacyo. Murabyibuka Yohana 18:11 Yesu baza kumufata, ijambo ry'Imana tubwira ko baza gufata Yesu. Petero yaraje afata inkota atema ugutwi k'umusirikare umwe mu basirikare baje gufata Yesu, maze haranditse ku 11 ngo nuko Yesu abwira Petero ati subiza inkota mu rwubati rwayo, mbese igikombe data amaye ne kukinyweraho? Iyo yari inzira ya Satani yo kugira ngo Yesu ahita abona yuko afite abamurwanirira, abone yuko afite abantu babasha guhita bakoresha imbaraga kugira ngo atabasha kugera ku musaraba. Ariko Yesu yahisemo kujya ku musaraba, ahitamo kujya kudupfira kugira ngo n'ubundi aducungure nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Hari amasomo menshi cyane mu ijambo ry'Imana yerekana ko Yesu yahisemo kudupfira. Yesu yahisemo kujya kuducungura, nubwo bwose ajya kudupfira yabonaga yuko nta byiringiro, yabonaga yuko nta cyizere cya nyuma y'imva. Nyuma y'imva yabonaga nta byiringiro bihari. Uwifuziye byose, page 513 paragraphe ya 3 yanditseho Satani ibishuko bye yashegeshe umutima wa Yesu. Yesu ntiyashoboraga kurenza amaso ngo arebe hanze y'imva. Ni ukuvuga ngo Yesu yemereye kujya mu mva, ariko ntabwo yabonaga ngo hanze y'imva eske nzazuka, eske nzaguma mu mva, eske ninzuka nzazuka nesheje. Ntabwo yabonaga hanze y'imva. Ntabwo yari afite ibyiringiro byo kuzava mu mva ari umuneshi, ndetse ntiyarazi neza niba se wo mu ijuru yari yemeye igitambo cye. Yagize ubwoba bwinshi kuko yatekereje ko Imana yanga icyaha cyane ku buryo gutandukana kwe n'Imana kwari uko ibihe byose. Kristo yagize umubabaro nk'umunyabyaha azagira igihe imbabazi zaba zirangiye ku nyoko muntu yacumuye. Yesu yagezweho n'uburemere bw'icyaha, agerwaho n'umujinya w'Imana kuko yari mu cyimbo cy'umuntu. Ibyo nibyo byatumye igikombe umwana w'Imana yanywereyeho cyashariraga ndetse bikababaza cyane n'umutima we. Amagambo n'amagambo atangaje yerekana uburyo Yesu yagiye mu mva. Yesu yemeye kujya kudupfira ari urukundo rutangaje. Namwe mwibaze urwo rukundo rugendere gusa kugira ngo dusubize ubutware twahoranye, rugendere mu kuvuga ngo nemeye kwihindura mwene wabo bugufi, reka mbasubize ubutware bahoranye, reka nongere gahunda y'icyatumye mbarema igerwe ko nk'uko twatangiye dusa muri Yohana igice cya mbere. Yesu niwe waturemye. Yesu niwe waturemye, niko ijambo ry'Imana rivuga. Imigambi ya Satani yose rero, ubwo buryo bune bwose bwa Satani bwaje kuburizwamo izina ry'Imana nabwo icyubahiro. Satani abonye binaniranye,
abonye kugusha Yesu mu cyaha byanze, abonye gutuma Yesu apfakira umwana bimunaniye, abonye Yesu kugira ngo ahinduke umwami w'iyi si bimunaniye, abonye Yesu kwisubira mu ijuru akanga kuducungura, byarashobokaga cyane yuko Yesu asubira mu ijuru ataducunguye, abonye yuko Yesu kwanga kuducungura nabyo bimunaniye, Satani akabona yuko Yesu yemeye kujya mu mva, yahise akoresha ikintu navuga ngo kigayitse, we n'ingabo ze ndetse yungaho n'ingabo zo mu isi z'abasirikare b'Abaroma, baragiye bajya ku gituro barakigota, baravuga tuzakushoka byose ye kuzagenza gute, ye kuzazuka, ndetse bafata n'ibuye barifatisha ubushishi, niko birivuga, cyangwa kole, barimadika ku munwa w'imva kugira ngo bakoshoka byose Yesu ye kuzagenza gute, ye kuzazuka. Ariko ijambo ry'Imana tubwira neza yuko Yesu yazutse. Yesu amaze gusenga ati Mana yanjye iki kundekesheje. Bibiliya iravuga ngo Data wo mu ijuru yaraje, ikimenyetso cy'uko yaje nuko Yesu yamubwiye ngo mu biganza byawe Data niho nshyize ubugingo bwanjye. Yohana 19:30 haranditse ngo Yesu amaze gusoma iyo vino aravuga ati birarangiye, acurika umutwe, umutima uraca. Ariko nubwo Yohana ariko yabyanditse, Luka we yabyanditse mu buryo butandukanye. Gato mbere yuko umutima wa Kristo uca, hari ikintu gikomeye cyabaye cyerekana yuko Yesu yasinziye afite ibyiringiro mu Mana. Icyo cyitwa ngo kwizera nko kwa Kristo. Luka 23:46 haranditse ngo Yesu avuga ijwi rirenga ati Data mu maboko yawe niho nshyize ubugingo bwanjye. Amaze kuvuga atyo umwuka urahera. Yesu yasinziriye, Yesu yatanze, afite ibyiringiro mu Mana by'uko no kuzuka bishoboka. Ikigisho cyacu tugiye kugisoreza hano twibaza iki ngiki, ko Yesu yasinziriye afite ibyiringiro byo kuzuka, kandi amaze gupfa, amaze kwitanga ku musaraba. Kimwe mu bitangaza byabaye nk'uko ijambo ry'Imana rivuga muri Matayo 27, Yesu ku musaraba amaze kuvuga ijambo ngo birarangiye, umwuka ugahera cyangwa se umutima ugaca, twifashishije izo mvugo ebyiri ziboneka mu ijambo ry'Imana. Muri Matayo handitse ibitangaza byahise biba Yesu ari ku musaraba. Matayo 27:51 handitse ibitangaza byabaye. Haranditse ngo umwenda ukingiriza ahera cyane h'urusengero utabukamo kabiri, utangira hejuru ugera hasi, isi iratigita, ibitare birameneka, ibituro birakinguka, intumbi nyinshi z'abera bari barasinziriye zirazurwa, bava mu bituro, maze kuzuka binjira mu murwa wera, babonekera benshi. Kuki aho twatangiriye hose, aho dusoreje ari hasa naho abantu bahera biga Abakuru 24. Tutahereye aho twatangiriye ntabwo abantu bahita basobanukirwa ibya Abakuru 24. None ikibazo ngiye kubaza soza ni iki ngiki. Tubonye ko Yesu ari ku musaraba amaze gutanga, ijambo ry'Imana tubwiye ngo umutima uraca, umwuka urahera. Ijambo ry'Imana tubwiye ngo icyo gihe hahise hazuka intumbi z'abera benshi, maze basigara aho barambaraye bategereza ko Kristo azuka. Amaze kuzuka nabo barazuka, babona umwuka, binjira na Kristo mu murwa. None ikibazo, aba bantu bazutse baba ari bo bahindutse Abakuru 24 baboneka mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 4, nk'uko ijambo ry'Imana ritwereka ko mu ijuru hariyo Abakuru 24? Ni ingenzi cyane yuko twiga iyi ngingo, cyane yuko tubonye yuko kuzuka kwa bano bantu bitirwa ko ari Abakuru 24 bifitanye isano n'urupfu rwa Kristo. Kandi tubonye ko urupfu rwa Kristo rufitanye isano no cyitwa gusubiza mwene muntu iki ubutware Adamu yagenje gute, yahoranye. Ntabwo twashobora kubyumva tudahereye ibintu kuri fondasiyo yabyo. Iki kibazo rero tuzagisubiza uko twikomeza kwimbika mino byigisho. Aba bantu bazutse baba ari Abakuru 24? Niba ari bo, ni iki kibiduhamiriza mu ijambo ry'Imana? Ese niba atari bo, nanone ni iki kibihakana mu ijambo ry'Imana? Imana igufashe ubwo utanga umwanya wawe kugira ngo uzongere kureba ibyigisho bikurikira iki ngiki, kugira ngo dukomeze kwimbika muri no ngingo. Imana iguhe umugisha. Kandi Imana ubwo tubonye yuko Kristo yemeye gutanga ubugingo bwe, akemera kudupfira ku musaraba, reka twakire igitambo cya Kristo kugira ngo dusubizwe ubutware twahoranye mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Mana yacu turagushimiye cyane, izina ryawe ryiza, izina ryawe cyane rihabwa icyubahiro. Ijambo ryawe ratubwira ngo wahawe ubutware mu ijuru no mu isi yose, umaze kuzuka niko wavuze. Ubwo butware wahawe urifuza kuba wabuha mwene muntu. Turakwingize Mana kugira ngo udukize ibyaha,
ude kwihana by'ukuri, ude kwakira mu mibereho yacu. Umuntu wese kuri iki kino cyigisho ndakwinjiza kugira ngo ubwo mwihishuriye mu ijambo ryawe ukamwereka icyo wamukoreye, ubashe no kumusobanurira n'inshingano ye. Reka umufashe kugira ngo akomeze atange umwanya wo kuzasobanukirwa byimbitse n'ingingo turimo turiga muri no byigisho bikurikirana. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.